Niba wifuza kugabanya ibiro cyangwa se kunanuka byihuse kandi bikaramba, ngiye kukugezaho ibintu 5 gusa wakora byoroshye ukananuka cyangwa se ukagabanya ibiro ku rwego wifuza. Ni ibintu byoroshye bitagusaba amafaranga ariko bigusaba disipurine, bigusaba kwiyemeza. Niba rero uri mu bantu biyemeje kugira iyo disipurine bagakora ibyo bagomba gukora, iyi videwo ni iyawe, kuko tugiye kurebera hamwe ibintu byemejwe n'abahanga n'abashakashatsi, nk'uko byemejwe na Mayo Clinic yo muri USA cyangwa se bikanemezwa na American Journal of Clinical Nutrition nayo yo muri Amerika. Rero niba wifuza kugabanya ibiro, iyi videwo ni iyawe. Ntagutindiye rero twagiye, reka nkubwire ibintu wakora kugira ngo ugabanye ibiro byihuse kandi bikaramba. Aha turaganira ibintu byemejwe na siyansi, byemejwe n'abashakashatsi. Ntago tuganira ibintu bya gakondo, ntago tuganira ibintu byo kwa Mukamfizi, byo kwa Mukansanga, byo kwa Doroteya. Hoya, turaganira ibintu byemejwe n'abahanga n'abashakashatsi, ibintu siyanse yemera. Twagiye n'ikintu cya mbere ugomba gukora niba ushaka kugabanya ibiro. Ikintu cya mbere ugomba gukora, cya mbere na mbere, ni ugufata urupapuro n'ikaramu. Fata umwanya wawe utekereze ibintu nibiba bikeya 10 biri gutuma ushaka kugabanya ibiro cyangwa se motivation yawe kugira ngo unanuke. Ni iyihe mpamvu ushaka kunanuka cyangwa se kugabanya ibiro? Buri muntu afite impamvu ze zihariye. Nkanjye ndi gushaka kugabanya ibiro, maze kuba umumama w'abana benshi, impamvu yanjye ya mbere, nashaka kwigirira confidence. Confidence, nta muntu utifuza kwigirira confidence mu bintu ibyo ari byo byose. Iyo yambaye umwenda akumva arambaye araberewe. Iyo yari yo mpamvu ya mbere nashaka kugira confidence. Impamvu yanjye ya kabiri kwari ukugira ngo nereke umuryango wanjye, abana banjye, ko kugira disipurine ku mubiri wawe bishoboka, ko nugira disipurine ku mubiri wawe uri bugere ku biro wifuza, ku rwego ushaka. Nashaka kubereka ko disipurine mu bintu byose bishoboka, ariko ahambere na mbere ugomba guhera ari umubiri wawe, kuko nicyo kintu uba wabasha gukontorora. Ko nabasha gukontorora akanwa kanjye, ibyinjiye mu kanwa, ibyinjiye mu gifu cyanjye nabikontorora, n'ibindi byinshi. Iyo yari impamvu yanjye ya kabiri. Dufite impamvu zitandukanye, ariko ufate urupapuro wandike izo mpamvu zawe, udusharinge muri comment izo mpamvu, n'abandi tugende duhana motivation muri comment. Uraza kutubwira impamvu zawe. Ushaka kuba yenda impamvu yawe ari ukugira ngo ube sexy kubera umuntu runaka. Impamvu iyo ari yo yose uyandike muri comment. Ikindi rero cya kabiri ugomba gukora ni iki ngiki, nk'uko cyemejwe n'abahanga n'abashakashatsi, nk'uko siyanse icyemera, ni iki ngiki. Icya kabiri, shyira ku murongo hormone cyangwa se imisemburo yo mu mubiri wawe yitwa insuline. Insuline rero ni hormone cyangwa se imisemburo igenzura isukari mu maraso yawe. Iyo iyo misemburo iri hejuru, bifasha umubiri kubika ibinure ntubisohore, kandi ukabibika hantu abagore twanga n'abagabo, ni uko kunda. Ugasanga nimba uri umupapa, kubera ko insuline yabaye nyinshi mu mubiri, yaragiye ibika ibinure kunda. Wagize inda y'ababosi, inda y'abapatro, n'abamama nabo nuko. Icyo ni ikintu cya kabiri ugomba gushyira ku murongo. Uburyo uzashyira ku murongo rero insuline mu maraso yawe, icya mbere ni ukureka cyangwa se kugabanya isukari. Ya sukari tugura kuri butike ku kiro,
imwe ushyira mu cyayi, ku kayiko, muri kofi, mu gikoma. Iyo sukari niba wiyemeje urugendo rwo kugabanya ibiro, aha ni disipurine, nta excuse zihari. Iyo sukari yireke, byibura ihe amezi 2 kureka iyo sukari niba wayinywaga. Ni disipurine, ntabwo ari kuvuga ngo bizikora, urabyiyemeza nk'umuntu ushoboye. Uzajya ureba za mpamvu zawe, nujya gufata isukari uzajya wiseka uvuga ati isukari ndi gushyira muri kofi, ndi kunywa mu gikoma, ndi kunywa mu ki, ntabwo ari nziza. Byibura gerageza utangire n'amezi 2, ibyumweru 8, urebe icyo bitanga. Abantu biyemeje kureka isukari rero ibyumweru 8 nta sukari, muri comment mutubwire, duhane motivation, ujye utubwira ikikugora ikitakugora, bityo tuzagenda dufatana amaboko. Ubwo isukari twayiretse mu cyayi, mu gikoma, muri kofi, ntabwo ari ibyo gusa turi bureke, turareka isukari yo mu nzoga, kandi turatangira ku byumweru 8. Niba wanywaga byeri buri munsi, byeri urayireka. Ikirahure cya vin rouge wanywaga buri munsi uri kurya, urakireka. Turatangira ku byumweru 8. Aha nta excuse zihari, ni discipline tugiye kugenderaho. Niba rero wumva ushaka kugendana natwe muri urwo rugamba rwo kugabanya umubyibuho ukabije cyangwa se umubyibuho udakabije, tugiye kureka inzoga. Turatangira ku byumweru 8. Kuko inzoga zo noneho ikindi kibi cyazo, iyo inzoga yinjiye mu mubiri wawe, umubiri wawe ugira ngo n'uburozi bwinjiyemo. Rero umwijima uhita ugenda wirukanka ukajya gusohora izo nzoga zinjiye mu mubiri. Iyo rero umwijima ugiye gukora ako kazi, umubiri wibagirwa akandi kazi wagombaga gukora ko kugira ngo usohore ibyo binure bigomba gusohoka bituma ubyibuha. Byose, ikintu cyose cyo gukora ukagenda ukibanda mu gusohora izo nzoga zigasohoka, ariko ya sukari ikaguma, ya insuline ikaguma ikazamuka. Rero urumva amahitamo n'ayawe. Bya byumweru tugiye gukora byumweru 8 tutanywa inzoga, tugiye kubikora kugira ngo tugabanye ibiro byacu. Si icyo gusa, turareka isukari iba muri gato. Nimba hari ikintu wafataga kirimo isukari umaze kurya, icyo urakihorera. Wafataga gato, wafataga biswi, wafataga icyo kintu urakihorera. Ahantu hose dusanga isukari, nimba wanywaga fanta, nimba wanywaga ji, ibintu byose wanywaga birimo isukari, urabireka, usigarana isukari iri mu biribwa biri naturel. Mu muneke, nurya umuneke haraba harimo isukari, umubiri wawe ntubura isukari rwose. Nurya amakaroti harimo isukari, nurya ibirayi birimo isukari, nurya umuceri harimo isukari. Urumva ntabwo isukari tuba tuyiretse burundu, turaguma tubona isukari mu biryo bisanzwe bifite isukari karemano. Hari ibindi bintu byinshi bifite isukari tugomba kwitaho muri uru rugamba rwo kugira ngo dute ibiro. Ugende ureba ibintu byose birimo isukari, bitari isukari iri karemano, ubigabanye. kandi no mu biryo byawe bya buri munsi, imbuto, imboga birimo isukari ntabwo ugomba kubifata ngo ubisimbuze, aba ari byo uhora ufata gusa kugira ngo ya sukari utafashe mu cyayi uyirye mu mbuto cyangwa se mu ki. Ni byiza urabifata, ariko uravanga n'ibindi, n'imboga zirimo isukari, zitarimo isukari, imbuto zirimo isukari, zitarimo isukari, uragenda ubivanga. Icyo ni icya kabiri tugomba gukora. Icya gatatu rero tugomba gukora nacyo reka nkikugezeho twagiye. Ikindi cya gatatu ugomba gukora ni ugushyira ku murongo imisemburo yo mu mubiri wawe, cyangwa se hormone yitwa cortisol. Iyo hormone, iyo stress ibaye nyinshi mu mubiri, cortisol irazamuka, bigatera kubika ibinure kandi ikabibika ku nda, umubiri ukabibika ku nda. So rero niba ushaka kugabanya ibiro cyangwa se kunanuka byihuse, ugomba gushyira ku murongo iyo misemburo yitwa cortisol. Uzayishyira ku murongo rero urwanya stress nyinshi yo mu mubiri
wawe. Uzarwanya stress gute rero? Icya mbere ni ukwiga kugenda n'amaguru. Nimba utagendaga n'amaguru wagendaga n'imodoka gusa, uwagendaga n'amaguru buri munsi ni byiza cyane kuko umubiri uba usohora iyo cortisol. Ikindi cyo gukora kandi ni ukuryama bihagije, ya masaha mpora mvuga hagati ya 7 n'8 ukaryama ukaruhuka. Ya saha yo kuryamira ni ya saha yo kuryamira ubuzima bwawe bwose. Saa 3 z'ijoro nimba ariyo uryamiraho ujye uryama saa 3, bityo uzamenyereza ubwonko bwawe gusinzirira amasaha amwe, guta umunaniro amasaha amwe, uryame uruhuke neza. Si icyo gusa, gukora imyitozo siporo ngororamubiri nabyo bizatuma stress yawe igabanuka mu mubiri. Iyo myitozo rero ni byiza kuyishyira mu buzima bwawe bwa buri munsi, nk'uko ndibigusobanurire muri hasi ku kintu kindi cya 5 cyo gukora. Rero gerageza umubiri wawe uwufashe gusohora stress turayihorana mu buzima bwa buri munsi. Umuntu wabaye umupapa, umuntu wabaye umumama, inshingano ze ziba nyinshi, stress ikiyongera, agatekerereza abantu benshi, agatekerereza abana, agatekerereza umuryango we. Rero iyo stress ni byiza gufasha umubiri kuyisohora ugenda iminota 20-30 ku munsi. Ni byiza buriya ngo ifasha umubiri gusohora iyo stress. Ntabwo ari icyo gusa rero wakora, hari ikindi cya 4 cy'ingenzi, ni isahani yawe. Kumenya ibintu wariye uko bimeze. Ese isahani yawe ibaho iki? Ibaho indyo yuzuye rwose. Hariho ibitunga umubiri, hariho proteine zihagije, hariho imboga zihagije. Reba uko isahani yawe imeze. Nzagukorera indi video ninyikora nzakubwira ivuga ukuntu isahani yawe igomba kuba imeze, proteine wafata bitewe n'ibiro ufite, ibintu karori wafata bitewe n'ibiro ufite, nuko umubiri wawe umeze, kuko twese ntabwo tugomba kurya ibintu bingana. Isahani yo nzayikubwira mu yindi video, nzahita mbikumenyesha, ariko umenye ko ugomba kurya indyo yuzuye. Muri uko kurya indyo yuzuye hari ibintu ugomba kwirinda, tugiye kwirinda muri aya mezi 2, muri ibi byumweru 8. Hari ya sukari twavuze hejuru, turayirinda. Fast food cyangwa se bya biryo byihuse tugura ahantu harimo za pizza, za hamburger, ibiki byose, ya migati ikoze neza, kuko bya biryo bibamo ibinure bibi bibyibushya, bikabamo isukari nyinshi, hakabamo amaproduit chimique agenda akangiza umubiri, ariyo anavamo za ngaruka z'indwara nyinshi, arizo za kanseri n'izindi nyinshi. Ibyo turabyirinda. Bya biryo byihuse utitekeye mu isafuriya, tugiye gukora amezi 2 byumweru 8 tubyirinda. Iyo ni discipline tugiye kwiha, kuko kugira discipline turabishoboye. Muri uru rugendo tugiye guhana motivation, twese tubyirinde. Uririnda kurya amafiriti uguze ahantu utitekeye, uririnda kurya ya migati waguze ahantu bagukoreye, urarya ibiryo witekeye gusa. Turatangira n'ibyumweru 8, ni bikeya kandi turabishobora, kugira ngo nitubona ko ibyo byumweru 8 hari ikintu cyahindutse tuzakomerezaho. Ubwo uririnda kurya ibyo fast food. Ikindi, uririnda gukoresha amavuta afite ibinure bibi, ya mavuta dukunze gukoresha dukora amafiriti. Amafiriti ni meza, araryoha, ariko ibyumweru 8 tugiye kwirinda amafiriti kugira ngo turebe ko hari ikintu bitanga mu mubiri wacu. Ubwo ayo mafiriti turayirinze. Turirinda n'ikindi kintu kandi cyose dukoresha ayo mavuta afite ibinure bibi, kuko ibyo binure nibyo bigenda bikabyibushya. Ngewe kera ndi umwana nari nzi ko ngo abakire barya inyama n'amafiriti bakanywa na fanta, ariko ubwo ni uburozi, kuko nunywa ya fanta irimo isukari ukarya ya firiti irimo ibinure bibi, uraba uri gushaka kubyibuha. Nibyo uri kwiga. Abamama turi hano twige guteka ibiryo bitogosheje. Burya ngo ibirayi bitogosheje biruta amafiriti. Burya ngo ibintu bitetse bitarimo amavuta menshi biruta birimo amavuta menshi. Kandi
ababishoboye twige gukoresha amavuta afite ibinure byiza, harimo huile d'olive ni nziza, ariko andi mavuta rero dukoresha amafiriti tuyirinde kuko ntabwo ari meza, kugira ngo turebe ko hari icyo byatanga, turebe ikintu dukuyemo tugiye kugerageza na bya byumweru 8 cyangwa se amezi 2. Rero mu kurya kwawe isahani yawe nzagusobanurira nk'uko nabikubwiye muri video izakurikira, nkubwira ingano y'ibiryo uko wabirya. Nimba kandi hari n'ikindi wumva wifuza ko nazagukorera muri video izakurikiraho, uzambwira hasi muri comment. Isahani yawe rero nimba tuyivuyeho, tugiye ku kindi bita gukora siporo. Guys, mukure amaboko mu mufuka, mukore siporo. Siporo ni nziza kuyikora ubishoboye. Kugenda ni ubuntu, amaguru ni ubuntu. Buri munsi cyangwa se 3 mu cyumweru ugende iminota 30 muri y'amezi 2 bya byumweru 8, bityo uzafasha umubiri wawe gutakaza ibinure byihuse, kandi nubishobora wirukanke usimbuke umugozi. Hari siporo rero y'akarusho ngo nubasha kujya muri gym fitness ngo uzige guterura ibintu biremereye, siporo y'ingufu, kuko ngo ni nziza, ituma umubiri ugenda ugakomeza imikaya, muscles zawe, muscles zawe zigakomera, noneho zakomera kugira ngo zitakaze ibinure biroroha. Niyo mpamvu uzasanga ba bantu bateruye ibyuma, babyimbye ibituza, babyimbye amaboko, bafite 6 pack, badapfa gufata ibiro vuba niyo bariye ibintu ayo masukari, kubera ko umubiri wabo utakaza ibyo binure byihuse kubera izo muscles zakuze, zabyimbye, zimeze neza. Rero siporo nubishobora ushyire siporo yo guterura ibintu biremereye. Ushoboye kujya muri gym ajyeyo, utabishoboye nawe azashaka ukuntu yabyikorera mu rugo, akikorera ibyo byuma nimba abishoboye. Ntabwo ari icyo gusa, hari ikindi noneho kimwe cya nyuma kizagufasha guta ibiro byihuse mu gihe wirinze iyo sukari, wagerageje kurwanya stress, mu gihe wakoze siporo yawe. Hari ikindi kintu kimwe gusa ngiye kukugezaho warenza kuri ibyo, ibiro bikagenda vuba byihuse. Ikindi rero cya nyuma wakora ni ukwiyiriza ubusa, ugakoresha metode ya gakondo, diet ya gakondo yitwa jeûne intermittent. Ni uburyo ukoresha wiyiriza ubusa, noneho mu gihe wiyirije ubusa umubiri ugakoresha bya binure wabitse, ukabisohora, ukabitwika, ukabisohora. Rero iyo metode ya gakondo jeûne intermittent ugiye kuyitangira, ushobora guhitamo amasaha urya n'andi masaha utarya, cyangwa se ugahitamo iminsi urya n'indi minsi utarya. Ushobora gutangiza metode yoroshye ya 16-8, ukavuga ngo urarya amasaha 8, noneho andi 16 ureke umubiri wawe uruhuke. Bishaka kuvuga ngo nurya saa 6 kugeza saa 2 z'ijoro urahita urekeraho, noneho kuva saa 2 z'ijoro kuzageza ejo saa 6 urarekeraho kurya, ntagire ikintu na kimwe ushyira mu kanwa uretse amazi cyangwa se icyayi kitarimo isukari gusa. Noneho ubwo n'amazi, icyayi kitarimo isukari cyangwa se kofi itarimo isukari, amazi, uranywa amazi menshi kugira ngo widrate umubiri wawe. Noneho icyo gihe cyo kwiyiriza ubusa amasaha 16 umubiri uragenda ukore muri bya binure. Guys, urabikora ubisohore, urabisohora pe. Nubikora muri bya byumweru 8, bya binure byose wifuzaga ko bisohoka bizasohoka. Kandi ikindi ugomba kurenzaho muri icyo gihe cyo kwiyiriza ubusa, ugomba gushyira kugenda cyangwa se indi siporo yoroheje umubiri ushoboye bitewe nuko wiyumva, ariko ngo kugenda iminota 20-30 wihuta ni byiza, kuko birafasha umubiri gusohora bya binure byihuse. Ushobora kandi guhitamo indi metode 5-2,
bishaka kuvuga ngo urarya bisanzwe iminsi 5 mu cyumweru, hanyuma indi minsi 2 urye ibiryo bifite kalori nkeya. Ushobora kandi no kuvuga ngo urareka kurya amasaha 24, ntugire ikintu ushyira mu kanwa uretse ayo mazi, noneho ufashe umubiri gusohora ibinure. Uzahitamo uburyo bukoroheye muri ubwo bitatu. 16, 8 urarya amasaha 8, umubiri uruhuke 16, cyangwa se 5, 2 urarya bisanzwe iminsi 5, noneho indi minsi 2 urye ibiryo bifite kalori nkeya, cyangwa se ugahitamo kureka kurya yenda nka rimwe mu cyumweru amasaha 24. Uzahitamo ibikorohoye, kandi nimba wifuza ko twazaganira ubutaha ibijyanye na jeûne intermittent, uko kwiyiriza, uzabimbwira muri comment, nzagukorera indi video, kuko bizaterwa niba ubisobanukiwe cyangwa se utabisobanukiwe. Rero nuko wagabanya ibiro, nubwo buryo wagabanya ibiro byihuse kandi bikaramba, byemejwe n'abahanga n'abashakashatsi. Niba ufite ikindi kintu wadusangiza, ukidusangize muri comment, ikibazo ukimbaza nzahita ngusubiza. Urakoze cyane, ndagushimiye wowe wifatanyije nanjye kuri Aduhire Channel, usangize n'undi muntu wese wifuza kugabanya ibiro, wifuza kunanuka byihuse, ukore subscribe. Naho ubutaha, bye, bizu.